Rwanda ni igihugu kidakora ku nyanja ndetse kikaba kitagira umutungo kamera uhagije. Icyerekezo cy'iterambere, Rwanda rwiyemeje guteza imbere ubumenyingiro. Nibwo ubuyobozi bwa Kiac bwafashe iya mbere bugatangira ishuri Kigali International Art College, Kiac. Nyuma yaho kandi byari bimaze kugaragara ko urubyiruko rwinshi rwasozaga amashuri makuru na za kaminuza, ariko ntibibaye garanti yo kubona akazi ku isoko ry'umurimo. Ubushomeri bwari bukabije kwiyongera mu rubyiruko. Kiac ni ishuri riherereye I Remera ku Gisimenti mu nyubako ya Yusa Plaza, ryigisha ubumenyingiro. Bakwigisha imyuga itunze benshi kandi ukora nta usabye akazi. Ifite ama short courses wiga amezi atandatu ukarangiza ukora business yawe. Muri Kigali International Art College bafite videography and photography, software development, web design, graphic design, creative art and music, aho wigamo gucuranga ibikoresho byose by'umuziki. Si ibyo gusa, kuko bafitemo n'andi ma courses nka electronic services, CCTV camera installation, ndetse na computer hardware and maintenance. Kuva Kiac yatangira, amaze guha impamyabumenyi abanyeshuri benshi bari kwandika izina hano hanze muri domaine zose nabwiye haruguru, kubera ubuhanga n'ubunyamwuga bagaragaza mu kazi kabo. Muri Kiac bagendera ku bintu bitatu by'ingenzi: kwigisha, guhanga udushya no kurema abanyamwuga.